Ako gabanya ubusazi wakigoryi we, manze mubaze ubundi bakwitana. Nitwa Denko. Denko se ni ibiki kandi? Ni umwana wiroteraho. Ako se bro, nshaka kubaza ikintu kimwe. Wemerewe gutwarwa n'umuntu uri kubatuka gutya? Hanyuma se uragira ngo dutwarwe n'umusazi? Boss imeze bite? Sawa ni sawa. Ah, uratega se? Yego. Twigendere se. Aho ngendana n'inzingo. Bombastic side eye. Wihangana niba biguciye intege. Ari bobo bajye pa bidira. Huh? Uramaze icyo wagihusha uhushwe n'umupanga se guterwa ahusha agatwe kawe ugacakagura mbese uri kumbaza iki? Njye nigeze nkuvugisha. Ako numva ubyukanye umutima mubi nk'uwabatindi, ufite ikihe kibazo? Ese uragira ngo mbe umutindi nkawe? Ugomba kubyuka ufite umutima mwiza utameze nkawe w'umukara. Kaka we mukarage. Ako umva nkubwire. Kabwe nk'urumbi wa mbese. Wagira ko wanzi wahoze. Ako iki gihusha ni bene wanyu wanjye girawo. Kill Jesus. Ako mbanze nkubaze. Zibaho ngaho nawe, zibaho ngaho. Reka mbanze nanjye mbanze nkubaze. Iyo wifatane wumva ikintu umuntu agiye kukubwira. Reba hariya hari iki job wa mugore wari hepfo wo kwa pasiteri yandangiye. Arambwira ngo tujye kujyayo saa sita turi abantu babiri. Ndi gushaka kukurangira ukanyiryaho. Nta kazi kawe nkeneye, nzibaho. Umwari gutana 10,000. Gatanu mbavu wanjye gira wumva 10,000, 10,000 sajya bakuye ko nabuze 10,000. Ari hehe niba uyafite? Uramutse uyafite ntabwo waza hano kunyonga. Yanyereka. Nagira ngo mu ufite amafaranga uba ugomba gukora cyane kugira ngo amafaranga yongere. Ntabwo ari nka ndebera udusaza. Bagiye turahirimbira wagira ngo ni ibishoko. Ndebera igisura wagira ngo ni mupira. Mukarage. Akaraga inyamuziko. Hari ikintu nshaka kukubwira biratangiye. Kiriya gihusha cy'umukobwa ndashaka kimwe ngo nirize kimwe kigira utugambo twinshi. Ndashaka kuzahura nacyo nkahita nyigonga nkagicakagura. Nyuma y'uko nkivunnye akaguru ku buryo tuzajya duhura n'undi munsi kikakika. Jesus. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Sister rata twigendere, uratega se? Sindi sister wawe wanguje. Umva nkubwire wa mukobwa. Inkumbi w'ishingazaho. Uzangonga ungonga se wabishobora? Mumbwirire kuko yari yanyihaye. Umaho nawe. Ako biratangiye nshaka kukubaza ikibazo. Urabona akagwanzi baho? Genda kumanina. Ako yemku. Gakurungu umwa muri wese agahunyira we nkiyame. Reka mbwire. Ngenda basi suratega. Ndatega ariko sinshobora gutega umuntu nkaho ukomoka mu bavuga ari renze. Nanjye natwara ariko sinshobora gutwara igikobwa cy'igicindigiri gifite agatwe gapendamye wagira ngo ni inkono y'ibumba bitakaza. Ntabwo nshobora kugutwara. Uratega se uburebure ufite n'ubwawe cyangwa nuko wicaye hejuru y'igare. Turashize. Hanyuma se njye n'igare umuremure ni. Kandi reka nkubwire kanjye akanwa kawe karekare gasongwa niko kakugize uruzingo. Ariko nanjye reka nkubwire wa gakobwa we. Utwo twese dutubuye nk'utw'agakeri kari kota izuba n'udusatsi dusongose wagira ngo ni urwiri ahantu mu kibaya. Nivyo bituma udakuruka komeza kuba agacinjigiza. Amaso yanjye yaba mubi yasubiriza. Ayawe ayanjye ntabwo atukwe nkayo yawe wagira na inyoni yaritse mu rusengero. Naho umusatsi wowe. Nabe nanjye rwagurwira ariko wowe ni urufunzo rwo mu gishanga. Urufunzo urabona rufite akamaro rutangira amazi kugira ngo ataza gufata. Nyine ni urufunzo nkawe se umaze iki? Uretse kuba uzi kurya byonyine n'ibyo uriye ntibamenye aho biciye. Ariko nimba ndya nihahiye. Sindaza kugabuza kwa so cyane ubwo ndaza kukugabuza. Sawa nyine urya wahashye hanyuma ugikira munsi y'ibiti byavoka kuri niko guhaha se. Arwara bwamfatira iwawe. Ahubwo se umunsi ntagufata n'iryari nakumenyeye. Utigeze ugaragaza ko wamfashe. Bakuba ntameze nkawe. Zibaho ngaho. Ufite ubwiza bwa wazi wa mukobwa ubu ushobora gutega ukagenda wari ugiye. Mbabwira ukara nawe ntunzamuke. Ntunzamuke. Iyo bahereye ufite utugambo twinshi wajya uzi. Ariko ubundi cyamukarage gute kifata kikazamuka abantu. Hanyuma se wafite isura yijimye nk'ijoro ryo mu mvura kuki ubazamuka? Njye mbifitiye uburenganzira. Wabawe nande? Ariko uretse gato. Ngo ngijoro ngiki? Nakubwiye ngo isura yawe irijimye wagira ngo ni ijoro ryo mu mvura. Urashize none. Ariko muko nawe urakabije. Karyasi ntabwo yijimye nk'umwijima. Wenda wavuga nka Siraje. Ako biratangiye nshaka kubaza ikintu kimwe. Ari Siraje n'umwijima, iki kihe kintu kijimye kurusha ikindi? Icyo uri cyo muri ibyo ngibyo bibiri nicyo uri. Uramaye uramenye ako kantu ni kabi. Muko rata twigendere. Nta ruzingo rushobora kuntwara wenda najyana na Rukara. Gakaraga inyamuziko wa mbese. Umva aka gakobwa igihe kaba kahereye. Gakaraga gahanga mu ikara y'ishyushyu wa mbese. Ubundi se ntakwita Rukara nkwite ndi kazungu se. Zibaho mukarage. Rata twigendere ruzingo. Sinjye ntwara imbeshi. Asyo gatwara impyisi ku rutugu urishaka iguca umutwe nushaka kubireka. God have mercy on us. Jesus. Umva tugeze mu mujyi turimo murimo murihuta murimo murajya nyine muri babiri ni 5000. Ndabiguha nimara gusaba mpite nkwishyura. Turansereza n'inkwano shaba yampa n'inkwano. Suhereza abakiriya keya. Dore ni munyonga. Ah, karyansi wari ubatwaye. Akose biratangiye wazajya ureka kumvangamira. Niba nibonye umukiriya kwari wagiye ugeze nkangaho ujya. Ninde wakwiye kugendana nagiye wakagenda bukuririho. Njyewe niboneye abakiriya. Uhise uhagera kandi wari wagiye. Wakomeje ukagiye wari ugiye ukareka kuza kumvangamira. Ninde wari wakubwiye ko nari nagiye nyakugenda ikuzimu. Umva rero muhungu wanjye ndabona wewe wambaye nyine nk'umuntu najyana mu kirori. Niba namujyana mu kirori akagorera gushidikanya. Ukananzanira. Kandi we wambaye ikote wenda kujyana esha. Ako gabanya ubusazi wakigoryi we manze mubaze ubundi bakwitana. Niko dengo. Dengo se nibiki kandi. Ni umwana wiroteraho. Ijoro ryose rigahita rihenuka rikiri kwiroteraho. Nyine ijoro ryose ugasanga niroteraho mpaka bukeye. Mbese bigufashe. Kubera yuko nitwa Dengo. Ubu nyine nyiba yisi bagera kunsabira ushaka n'umuntu nyine ugenda ukajya kunsabira. Ako biratangiye nshaka kukubaza usigaye utwara abasa. Hanyuma se wako nirwana nawe barasazi ubona bintwaye. Umva rero mwana twigendere mu bukwe araza kuza kuba ariyo n'akago. Wanzibaho ukareka kumena amatwi. Icara ku igare tugende nyakwicarira igisutiwe. Ariko nyine dufitanye gahunda yo wanzibaho. Ako se bro nshaka kubaza ikintu kimwe. Wemerewe gutwarwa n'umuntu uri kubatuka gutya. Hanyuma se uragira ngo dutwarwe n'umusazi. Boss imeze bite? Sawa ni sawa. Ah, uratega se? Yego. Twigendere se. Aho ngendana n'inzingo. Bombastic side eye. Wihangana niba biguciye intege. Ari bobo. Waje pa bidira. So.